Ese ashimwe bene data, ndabasuje mu izina rya Yesu, amahoro y'Imana abane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Imana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, dushimye ko wabanye natwe ukaturinda, icyubahiro ni icyawe. Tugeze imbere y'ubwiza bwawe, duciye bugufi, tweze utuboneze rwose, dukure umugayo wose watugaragayeho mu izina rya Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, usubane natwe muri umwanya wo kumva ijambo ryawe, utwemerere igira aho ridukura naho ritugeza mu izina rya Yesu Kristo. Icyo twanze ni ukora kwa Satani n'ingabo ze mu izina rya Yesu. Duhamagaye Imana, Umwana n'Umwuka Wera ngo bibane natwe none n'ibihe bidashira. Amen. Tugiye gukomeza dusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Samweli wa mbere ibice 2 umurongo wa 2 kugeza ku murongo wa 8. Umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyishimo bya Hana. Reka nsome mu izina rya Yesu. Nta wera nk'Uwiteka, kuko nta yindi mana itari wowe, kandi nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Ntimukongere kuvuga iby'ubwibone bikabije bityo, ntimukabe abanyagasuzuguro mu byo muvuga, kuko Uwiteka ari Imana izi byose, kandi ariyo imenya urugero rw'ibyo abantu bakora. Imiheto y'intwari iravunitse, kandi abasitaye bakenyerana imbaraga. Abari abakungu baraca inshuro, kandi abari abashonji baradamaraye. Ndetse uwari ingumba yabyaye 7, kandi uwabyaye benshi aracebye. Uwiteka arica agakiza, ashyira ikuzimu kandi agakurayo. Uwiteka arakenesha agakenura, acisha bugufi agashyira hejuru, akura abakene mu mukungugu, ashyira hejuru abatindi abakuye ku cyavu, kugira ngo bicarane n'ibikomangoma. Baragwa intebe z'icyubahiro, kuko inkingi z'isi ari iz'Uwiteka, kandi nizo yayishinzeho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Bene data, ijambo ry'Imana ritubwiye ku kuntu Uwiteka akomeye. Iki ni igihe Hana Imana yari imaze kumusubiza, agira ibyishimo mu mutima, aranezerwa, kuko yarabayeho ari mu mubabaro mu gihe yari atarabona urubyaro. Mukeba we Penina ahora amuvugiraho, ahora avuga amagambo mabi kuri we, ariko Imana itareba nk'abantu, Imana idakora nk'abantu, yibuka Hana. Hana ubwo ngo yasengaga asengana umubabaro, ahiga umuhigo, Uwiteka ngo yumva gusenga, arangije aramusubiza mu icyo yasabye, amuha umwana witwa Samweli, umwana w'umuhungu. Nuko rero abonye iby'Imana imukoreye, abivuga muri iri jambo, aravuga ngo nta wera nk'Uwiteka, kuko nta yindi mana itari wowe, kandi nta gitare kimeze nk'Imana yacu. Bene data, Imana yacu irakomeye, Imana yacu irakora, iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Yasubije Hana, yari amaze igihe kinini ari mu mubabaro, ariko Imana yumva gusenga kwe iramusubiza. Ndagira ngo nkubwire ngo nawe ntugire ubwoba, ibyo waba uri kunyuramo byose, ikibazo cyose waba ufite, humura, Imana yacu iracyakora. Uko yakoraga kera na n'ubu niko igikora, uko yakoraga imirimo n'ibitangaza na n'ubu iracyakora. Icyo usabwa ni ukuyizera, ukayiringira, kandi ugakomeza ugakiranuka, ibindi byose izabigenza neza. Ngo ntimukongere kuvuga iby'ubwibone bikabije bityo, ntimukabe abanyagasuzuguro mu byo muvuga. Imana itugirire neza. Bene data, twirinde iby'ubwibone, twirinde amagambo mabi, twirinde amagambo akomeretsa abandi, twirinde amagambo asesereza abandi. Penina yajyaga asesereza Hana, ariko Hana arangije aravuga ngo ntimukongere kuvuga iby'ubwibone bikabije bityo, ntimukabe abanyagasuzuguro mu byo muvuga. Imana itugirire neza. Bene data rero, twirinde kuba abanyagasuzuguro mu byo tuvuga, twirinde kugira abo dusuzugura, twirinde kugira abo dukomeretsa, ahubwo tuvuge amagambo meza yururutse imitima, amagambo meza atuma Ubabaye yishima, amagambo meza ahumuriza abababaye, ibyo ni byo Imana idushakaho. Kandi twirinde kuvuga amagambo y'agasuzuguro, twirinde kugira agasuzuguro, twirinde kugira abo dusuzugura, kuko umuntu wese mu gihe ariho Imana ishobora kumugira ukomeye. Imana itugirire neza. Ntukarebe umuntu rero ngo umusuzugure, ntukarebe umuntu ngo umubwire nabi, ntukabone umuntu ngo ubone ari umuntu uciriritse. Umuntu wese imbere y'Imana arakomeye. Umuntu wese mu rwe ruhande tumwubahe uko yaba ameze kose, kuko ni ikiremwa cy'Imana kandi Imana ishobora kumukorera ibikomeye ugatungurwa. Nitwirinde rero amagambo mabi, twirinde gusuzugura, twirinde kuvuga amagambo akomeretsa abandi, kuko nicyo Imana idushakaho. Ngo kuko Uwiteka Imana ari Imana izi byose, kandi ariyo imenya urugero rw'ibyo abantu bakora. Imana itugirire neza, bene Data. Imana niyo izi byose, Imana niyo izi buri muntu wese yaremye, uko agenda, uko akora, ibyo atekereza n'ibyo avuga. Imana byose irabizi. Nimureke rero twe kugira abo dusuzugura, twe kugira abo tubwira nabi, twe kugira ubwibone, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo umwibone azahanwa, ngo ntazabura guhanwa. Imana itugirire neza. Twirinde ubwibone rero, ngo tubone ko turi ibitangaza, ngo tubone ko turuta abandi. Niba waragiriwe ubuntu, Imana ikakugirira neza, ntibitume wishyira hejuru, ahubwo icishe bugufi, wubahe Imana yo yabiguhaye, kandi ibyo yaguhaye ntibitume usuzugura abandi, kuko ni ubuntu bw'Imana yaduhaye kandi n'ibyo idutije igihe gito, kuko ibyo tuzabisiga. Twaje mu isi ntacyo tuzanye, tuzayivamo ntacyo tujyanye. Niyo mpamvu tudakwiye kwibona, kuko Imana yacu niyo izi byose kandi niyo izi ibyo yageneye umuntu. Imana niyo izi ibyo dukwiriye. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo dukomeze dukore ibyiza, kuko Imana yacu ibera hose icyarimwe kandi ireba hose icyarimwe. Niyo mpamvu dukwiye gukora ibyiza, kubera ko nukora ibibi izaba ibibona, nukora ibyiza izaba ibibona, kandi ngo buri wese azahemberwa ibihwanye n'ibyo yakoze. Nimureke rero twe kuba bibone, nimureke twe gukora ibibi, ahubwo duharanire gukora ibyiza, duharanire kuvuga amagambo meza, duharanire kuvuga amagambo yuriritse imitima, duharanire kuvuga amagambo ahumuriza abantu mu bibazo barimo. Imana itugirire neza. Ngo imiheto y'intwari iravunitse, kandi abasitaye bakenyerana imbaraga. Imana itugirire neza. Nubwo waba uri mu bihe bibi, nubwo waba uri mu bihe bikomeye, ndagira nkubwire ngo nta kure habi Imana itakuvana, kandi nta kure heza Imana itakugeza. Humura, Imana yacu iracyakora. Kandi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo mu gitondo impundu zikavuga. Humura rero, nubwo uri mu bikomeye, nubwo uri guca mu bikuruhije, nubwo ufite intambara nyinshi, ndagira nkubwire ngo ntabwo ari iherezo ry'ubuzima. Imana yacu iracyakora. Humura, kandi izagutabara, kuko n'Imana igira neza bugacya bukira. Imana itugirire neza. Ngo abari abakungu baraca inshuro, kandi abari abashonji baradamaraye, ndetse uwari ingumba yabyaye karindwi, kandi uwabyaye benshi arakebye. Imana itugirire neza, bene Data. Ngo abari abakungu baraca inshuro, ngo kandi abari abashonji baradamaraye. Ndagira ngo mbabwire ngo byose bigenwa n'Imana. Ushobora kuba ufite byinshi, ariko ejo bikarangira ukajya guca inshuro. Ushobora kuba nta kintu ufite, ariko ejo Imana ikaguhindurira amateka, ikaguha byinshi. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo ibyo byose ntibitume twitwara uko tutari. Aho uri hose, niba ufite byinshi, ubaha Imana kandi wirinde gusuzugura umuntu uwo ari we wese. Niba ufite bike, komeza wubahe Imana, kuko Imana yacu iracyakora. Ntibikujyane mu bwihebe, kuko tubonye ko ngo abari abakungu baraca inshuro, kandi abari abashonji baradamaraye. Humura rero, nawe Imana izakugirira neza. Nubwo waba uri guca mu buzima bukomeye, Imana ijya ihindura amateka, ni igihe kitari cyagera. Humura nawe, umugambi Imana igufiteho ni mwiza. Icyo usabwa ni ukuyizera kandi ugakomeza ukayirindira. Ushobora rero kuba nta bana ufite, ariko tubonye ko uwari ingumba yabyaye karindwi. Imana itugirire neza. Nawe rero utegereje urubyaro, humura, kuko na Hana. Yarategereje igihe kirekire, ariko umunsi umwe Imana imuha urubyaro. Imana itugirire neza. Nawe humura rero, uko ya Mana yakoraga kera na n'ubu iracyakora. Humura, nawe izakugeraho kandi guhindura amateka. Imana itugirire neza. Komeza uyiringire, ntihagire igituma ujya kure yayo, kuko irashoboye kandi irakora, nta kinanira. Imana itugirire neza. Ngo Uwiteka arica agakiza, ashyira ikuzimu kandi agakurayo. Imana itugirire neza. Bene Data, nagira ngo mbabwire ngo Uwiteka arica agakiza, niko ijambo ry'Imana ritubwiye, ngo ashyira ikuzimu kandi agakurayo. Imana, oh haleluya, Imana yacu irashoboye, ikora uko ishaka no mu gihe ishakiye. Nebukadinezari ngo yirase icyubahiro, ngo yishyira hejuru, ngo Imana irababara, ngo irangije imwoherereza mu ishyamba kurisha nk'inka imyaka 7. Ariko ngo umunsi umwe icyo gihe kirangiye, ngo arahumuka, amaso ye arahumuka, ngo areba hejuru, ngo aravuga ngo mbonye ko iyo ari Imana ikomeye, Imana ishobora byose, ngo mbonye ko abantu bose ari nk'ubusa imbere yayo, ngo mbonye ko ari Imana ikora icyo ishatse no mu gihe ishakiye, ngo ntawe ugikoma mu nkokora, ngo nta n'uyibaza ngo urakora ibiki. Bene Data, ndagira ngo mbabwire ngo Imana yacu irakiza kandi ikanica, ikora icyo ishatse mu gihe ishakiye, uko ishaka niko yakugenza. Yiringire kandi uyikomeze kandi uyubahe. Imana itugirire neza. Bene Data, ndagira ngo mbabwire ngo mwubahe Imana, mwubahe Imana, mwubahe Imana kandi muyiringire, kuko ishobora byose kandi ibigenza uko ibishatse. Ishyira ikuzimu kandi igakurayo, aho yashaka yahagushyira. Bene Data, nimureke twubahe Imana, ariko ntidukine nayo, twe kuyikinisha mu byo dukora. Ngo Uwiteka arakenesha agakenura, acisha bugufi agashyira hejuru. Imana itugirire neza. Bene Data, Uwiteka arakenesha. Hari abantu bajya bakunda kuvuga ngo aho kugira ngo iguhombe yaguhombya. Mwene Data, ndagira ngo nkubwire ngo Imana nibona ko ibyo yaguhaye biri gutuma utayubaha, izabikwaka ibikwambure, aho kugira ngo iguhombe izaguhombya ibyo ufite. Ijya ibasha rero gukenesha umuntu, ibyo yari afite byose bikayoyoka, kubera ko ishaka ubugingo bwe. Ariko ijya ibasha no gukenura wa wundi wari uri hanyuma, wa wundi wari utari ufite ikintu na kimwe, Imana ikamuhindurira amateka, Imana ikamuhindurira ubuzima. Iyi Mana rero nimureke dukomeze tuyubahe, kandi mu byo waba ufite byose ukomeze uyubahe, icyiciro cyose waba uherereyemo ukomeze uyubahe. Niba ukennye komeza wubahe Imana, niba ukize komeza wubahe Imana. Ibyo utunze ntibitume utera Imana umugongo, kuko ijya ibasha kubyaka umuntu. Imana itugirire neza. Nimureke rero tuyikomezeho, kandi ngo icisha bugufi ikanashyira hejuru. Imana yacu ijya icisha bugufi ikanashyira hejuru. Kandi ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo hahirwa uwicisha bugufi, kuko azashyirwa hejuru, ngo ariko uwishyira hejuru azacishwa bugufi. Mwene Data, ndagira nkubwire ngo icishe bugufi, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka, ingororano ye n'ubukire, icyubahiro n'ubugingo. Nimureke rero twicishe bugufi kandi dukomeze twubahe Uwiteka, kuko Uwiteka niwe ushyira hejuru kandi akanacisha bugufi. Nimureke twe kwishyira hejuru, kuko ibyo ngo byose bizarangira. Imana itugirire neza kandi Imana ikomeze twiteho. Ngo akura abakene mu mukungugu, ashyira hejuru abatindi, abakuye mu cyavu, kugira ngo bicarane n'ibikomangoma. Imana yacu ijya ikura umuntu mu mukungugu, ijya ikura umuntu mu bukene, ubundi ikamwicazanya n'abakomeye. Imana yacu ibasha gufata umuntu uciriritse ikamwicazanya n'abakomeye, kuko ari umugambi wayo, kuko nta jambo ivuga ngo rihere. Nimureke rero twe gushyiramo imbaraga zacu kugira ngo dushake icyubahiro, kugira ngo dushake igikundiro. Igikundiro gitangwa n'Imana, icyubahiro gitangwa n'Imana. Nimureke twiringire Imana, tureke kwiyiringira, kuko Imana yacu izi byose kandi ishoboye byose. Humura rero wowe unkurikiranye, ndakwinginga komeza wiringire Imana, wifate nk'inyembaraga. Imana yatabaye Hana akaririmba iyi ndirimbo y'amashimwe, akavuga gukomera k'Uwiteka, nawe izagutabara, nawe kandi uzaririmba indirimbo z'amashimwe, kandi nawe uzavuga hose ibyo yagukoreye. Imana itugirire neza. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo Imana yakoraga kera na none iracyakora, ntaho yagiye. Nimureke dukomeze tuyiringire, tuyifate nk'inyembaraga, kandi dukiranuke ku gato no ku kanini, tuyubahe ahagaragara n'ahatagaragara, kuko Imana ntikidushakaho. Ndabwira n'umuntu utari wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe, kugira ngo amwakire. Igihe ni iki, ejo ntuhazi, mwakire, kuko niwe tuboneramo ubugingo, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa Data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo umwakire, akubere umuyobozi wawe, azakugeze mu ijuru amahoro. Imana ikomeze ibampere umugisha. Reka dushime Imana kubw'iri jambo. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimiye neza n'urukundo rwawe. Dushimye kuri Imana igira neza bugacya bukira, dushimye kubw'iri jambo ryawe. Hana waramutabaye, arangije umunezero uramusaba, aravuga ngo ntawera nk'Uwiteka. Oh haleluya! Data, natwe dufite ibihamya, turabizi ko ntawera nkawe, turabizi ko ushobora byose, turabizi ko ntawakwiringiye wakozwe n'isoni. Mana, nsengeye abankurikiranye, nawe ukomeze ubahe kukwiringira, kubera ko Mwami Imana iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Ndakwinginga kugira ngo ubahe kukwiringira, bakomeze bakwiringire wenyine, ntihagire ikindi biringira, kandi muri byose ubahe gukiranuka ku gato no ku kanini, ubahe kwicisha bugufi, ubahe kukubaha ahagaragara n'ahatagaragara. Abarwayi bakize, bafite intimba n'agahinda bahe amahoro yo mu mutima, mu izina rya Yesu Kristo. Dusengeye umurimo wawe Mwami, gabanya abarimbuka wongera abakizwa, abatarakumenya bahe kukumenya, mu izina rya Yesu Kristo. Wongere usuke ububyutse mu itorero, mu izina rya Yesu. Uhembure umurimo wawe Data, mu izina rya Yesu. Mwami Imana, twavuga byinshi turi imbere yawe, ariko wakoze ko wabanye natwe muri uyu mwanya. Icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane. Imana y'amahoro ibampere umugisha kandi ikomeze ibiteho, ariko ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo. Naho ubutaha, bye.